ntabwo ibyo bintu nabikora, ndi umuntu mukuru. Uretse nanjye n'undi uwo ari we wese, ntabwo namwifuza ko ibyo bintu bishobora kuba yabikora, kuko nta cyiza cya ruswa ishingiye ku gitsina. Tureke wenda na ruswa ishingiye ku gitsina, na ruswa iyo ari yo yose, ndumva nta cyiza cyayo pe. Ladies and gentlemen, turabasuhuje. Mwahisemo gukora subscribe kuri channel yacu ya YouTube ariyo Kibra Media. So uyu munsi rero tukaba twasuye umumama mwiza cyane. Tugiye kuganira nawe. Urabyemera kuri mwiza? Ntabwo mbizi neza ariko nyine benshi barabimbwira. Abenshi barabikubwira. Yes, tukaba tugiye kuganira n'umumama mwiza cyane hano. N'umumama ukora ibintu bijyanye na sinema, n'umwactrice. Tugiye kuganira nawe kugira ngo atubwire byinshi kuri kariyeri ye, tugane no ku bindi mu bijyanye n'ubuzima busanzwe. So stay touching, utarakora subscribe, ukore subscribe kuri ino channel kugira ngo ujye ubashe kubona amakuru meza kandi akugera ku gihe. It's all about entertainment. Okay, tangira utwibwira. Okay, nitwa Umuhoza Fatuma, nkaba ndi umumama w'abana batatu, ndubatse mfite n'umugabo. Okay, tumaje kuvuga ko ukora cyangwa se ukina filime mu Rwanda, hano birumvikana. Umwuga wo gukina filime wa wiyumvishe mute, wabitangiye ryari? Okay, mu byukuri ntago bimaze igihe. Filime maze gukinamo ni filime ebyiri. Ntago mbese ari umwuga mvuga ko mazemo ugiye. Okay, umaje kutubwira ko umaje gukina muri filime ebyiri. Ese uri kubikora nko kwishimisha cyangwa se ni ibintu ushaka ko wenda byaza kwinjiriza amafaranga mu gihe kizaza nkuko uri watangiye kubyinjiramo? Byose birashoboka kubera ko burya akazi kaba ari akazi, kandi mbikoze kuko bikampira n'amafaranga n'ubundi muzima musanzwe aba akenewe. Okay, noneho ni iki cyaguteye kumva ko wajya wakinjira mu bintu byo gukina filime? Ikintu cyabineye, abantu benshi bakundaga kumbwira ko mfite impano ariko njye simbyemere. Nkaba nari mfite, akenshi nkunda gukora akazi k'ubuyemusi ko ndi umusiramukazi. Ako kazi nagakora mama bita Zuzu. Uwo mama nawe ni inshuti yanjye, twahuriye muri ako kazi. Aza kumbwira ati fati ufite impano, kandi kwa kundi muri filime nyinshi ngomba kuzibyaza umusaruro. Ni Zuzu wa mama nawe usanzwe ukina? Yes. Noneho nagiye kumva numva arampamagaye, arambwira ati fati si hari ahantu bampamagaye ariko nta mwanya mfite, kandi ndabizi ko neza wabishobora, wakora neza, gerageza uhagere urebe ko hari icyo wamfasha. Naragiye koko ndabikora, mbona birakunze, ngize Imana mbona n'ahandi barampamagaye, nuko nguko byagenze, nuko nagiye. Okay, none se wowe ubwawe, okay, abantu bakomeje kukubwira ko ufite impano, nkawe tubwiye ko umaje gukina muri filime ebyiri, nk'iya mbere ijya gusohoka, ubwa mbere wiyireba urabona ukuntu barakinnye muri filime then igasohoka nawe ukayireba, wiyireba bwa mbere wumvaga bimeze gute? Okay, nakubwiye ko ntarabimaramo amezi cyangwa igihe. Filime nakinnye ni season ariko ntago irasohoka. Niyo mpamvu nkubwira ko sindayibona ariko ndizera neza ko bizaba bimeze neza, kuko n'abantu benshi barabimbwira. Nk'umuntu rero winjiye muri uno mwuga wo gukina sinema, ni hehe wumva nkawe ubwawe ushaka kugera? Ndashaka kugera kure, nk'abandi bastari mbona, kuko n'ubundi nabo batangiye nda nk'uko nanjye natangiye sinamenya. Niyo mpamvu numva ko nshaka kuva ku rwego ndiho nkagera ku rundi ruri hejuru. Ukivuga ngo urwego abastari bariho muri iki gihugu cyacu, dufite abakteri benshi kandi bazi gukina. So ndagira ngo nkore nk'urutonde rw'abantu batanu
Areka duhere wenda nko kuba mama cyangwa se abagore abakobwa bari muri bari muri uno mwuga unkore nk'urutonde rw'abantu batanu wumva nyine baguha ya inspiration ukavuga ati uno mukobwa akina neza uriya mu mama akina neza urutonde nk'urwo abantu batanu. Okay, hari mama bita Mafike ndamukunda cyane. Hakaba mama Janti washinye ntare ngore. Yego. Hakaba umukobwa bita Sia. Asia ego. Hakaba na Diane muri Moristmed. Okay, hakaba na Nikuze. Na Nikuze. Okay. Nana. Okay, uranyibye ariko nari nakubwiye batanu none ngiye batandatu. Okay, none twagiye kubagabo. Okay, abagabo umuntu wa mbere nemera ni Seburikoko. Agakurikiraho Nick. Akurikiraho n'undi nubwo atakibaho yarapfuye ariko nawe burya naramwemeraga na Rwasa. Okay, abandi ntabwo mbazi neza. Okay, noneho sinema nyarwanda muri rusange uyibona gute? Okay, sinema nyarwanda uko mbibona mbona harahiri kugenda igera kuko uko natangiye mbibona nabonaga ko ntabwo byari bikunzwe cyane ariko aho bigeze ndabona ko hari aho biri kugenda hari intambwe iri kugenda itera. Okay, so hari ikintu gikunda kuvugwa muri sinema nyarwanda cyane cyane ni imbogamizi ikomeye abakobwa cyangwa se abakobwa bahura nazo ugasanga nk'aba producers aba directors kugira ngo bakwinjize muri sinema bagusaba nyine ko mwabanza mukaryamana ibyo twita ruswa ishingiye ku gitsina ibyo bintu wowe ujya kwinjira muri sinema ntago byigeze bikubaho. Okay, nago maze iminsi muri sinema nko nabivuze ariko nta nubwo nari nakabyumvise gusa nimba binariho ndumva ari bisubiza inyuma igihugu cyacu inyuma kandi n'ababikora bagakwiye kubireka kuko nta cyiza cyaruswa. Okay, noneho biramutse bikubayeho tuvuge ndi umuproducer ndi gutegura filime sasa ndashaka ko iyo filime naguhamwa akazi bibaye ngombwa ko musaba iyo ruswa nyine mbanza kugusaba ko turyamana wabyakira gute cyangwa se wakora iki wabyemera? Ntabwo ibyo bintu nabikora ndi umuntu mukuru uretse nanjye n'undi uwo ari we wese ntabwo namwifuza ko ibyo bintu bishobora kuba yabikora kuko nta cyiza cya ruswa ishingiye ku gitsina. Tureke wenda na ruswa ishingiye ku gitsina na ruswa iyo ari yo yose ndumva nta cyiza cyayo pe. Okay, winjiye mu bintu byo gukina so turi mu mwaka w'ibihumbi bibiri makumyabiri ya bibiri na makumyabiri so mu mwaka wenda mu myaka ibiri muri no kariyeri urumva wifuza kuba ugeze nk'ahantu hameze gute? Okay, ndumva nifuza kuba nagera kure hashoboka kubera ko nanjye mbifitemo imbaraga n'imbaraga ndazifite kandi ngomba gukora cyane kugira ngo nanjye aho nifuza kugera mbashe kuhagera. So ni byiza cyane. Okay, noneho ubikora kuko ushaka amafaranga cyangwa se ni ibintu uvuga ati okay reka mbikore mbanze nzamura impano yanjye menyekane cyangwa se ni ukwishimisha gusa? Ndabikora kuko mbikunze ndabikunze kandi n'amafaranga bakeneye kuko ntago wata undi umuntu w'umubyeyi ntago nabwira umugabo ngo ndabyutse ndagiye nawe ngo azabinyemere kandi mfite akazi nkora uri kumva ibyo byose hari icyo nshaka sibyo kandi nawo mwana mba nasize cyangwa nuwo mba nasize ku kazi mba nkeneye kumuhemba niyo mpamvu mvuga ngo kubikunda ndabikunze ariko nawe mafaranga niyo mpamvu mfite imbaraga nkumva gukoresha imbaraga cyane kugira ngo mbashe kumenyekana na ya mafaranga azageraho aze azagira aboneke. Okay, urakoze cyane.